Ari isomo twize ku munsi w'ejo hashize. Rivuga ngo niba ukunda abana bawe, shaka uko ukora business yawe aho gushaka akazi. Kubera ko nupfa abana bawe ntibazazungura akazi kawe, ntibazaragwa akazi ukora, ariko birashoboka ko baragwa business yawe. Nuramukupfiriye mu kazi, bose wawe azagusimbuza undi mukozi mbere yuko ushyingurwa. Niba umuryango wawe ucumbikiwe mu macumbi y'akazi kawe, bazahita babirukanamo mbere y'ibindi byose. Niyo mpamvu nusoza akazi kawe ntugatahe ngo wicare urebe televiziyo, taha utekereze uburyo watangira business yawe. Niba ufite akazi, menya ko akazi ukora ari umutungo w'undi muntu. Ariko niba ufite ubucuruzi bwawe, ukaba ufite umurimo wawe, ibyo rwose ni umutungo wawe ndetse n'abawe. Iyi nkuru tugiye kwiga uyu munsi irerekana uburyo umuntu ashobora gutangirira ku busa, agahera hari kandi agakabya inzozi. Ni inkuru y'umugabo witwa Sanjay. Sanjay ni umuhinde. Inkuru rero turayitangirira ubwo yari afite imyaka 14 gusa y'amavuko. Sanjay yakuriye mu muryango usanzwe. Uwo muryango umubyeyi wabo cyangwa se papa wabo niwe wakoraga gusa. Yakoraga akazi keza kagafasha umuryango kubona ibyo kurya, kagafasha umuryango kubona ibyangombwa bituma abanyeshuri biga, ibyangombwa bituma bivuza, ibyangombwa byose byabaga bikenewe mu rugo. Papa wabo niwe wabishakaga. Se wa Sanjay yitabye Imana Sanjay afite imyaka 14 gusa y'amavuko. Kuba ari we wari imfura ye byahise bituma Sanjay afata inshingano yo kwita kuri barumuna be no ku muryango muri rusange. Tekereza umwana w'imyaka 14 wari umuryango w'abantu bane. Sanjay rero yagombaga gukora ibishoboka byose ngo afashe umuryango we ndetse awubonere ibyo bifuza byose. Gusa byari bigoye kubera ko papa wabo niwe wakoraga wenyine mbere yo gupfa. Umva Sanjay na nyina bari mu kangaratete bibaza uko bazakomeza kubaho se adahari. Byari byabayobeye. Sanjay rero nta yandi mahitamo yari afite uretse gushaka icyo gukora akajya mu cyimbo cya se cyo kwita ku muryango wose. Sanjay yahise areka ishuri arisimbuza kwita ku muryango. Yatangiye gucuruza utuntu duciriritse turimo ibyo nagereranya nk'amandazi y'inaha, akabifatanya no gucuruza ibipine byashaze yagenda agatoragura. Yakoraga ibishoboka byose ngo arebe ko yabonera icyo kurya umuryango. Byari bigoye rwose gutunga umuryango w'abantu bane, akabatunga buri munsi, akababonera buri kimwe cyose bakeneye. Kugorwa cyane rero no kubona ibihagije byatumye yigira inama yo gushakisha ikindi kintu gihoraho yakora, ariko kigaha umutekano umuryango we kutazabura icyo kurya. Aho niho igitekerezo cya kampani yitwa Egg D cyazi. Igitondo kimwe Sanjay yatembere ku gasoko kaho bari batuye, agera aho bacururizaga amagi abona uburyo abantu batonze umurongo bagura amagi. Iyo shusho yamugumye mu mutwe nk'umuntu wari gutekereza icyo yakora kirambye. Iminsi yaragiye irisunika ariko akomeza kugenda atemberera hahandi bacururizaga amagi. Buri gihe yahagera agasanga abantu ari benshi bategereje amagi. Yaje gufata umwanzuro yigira inama yo gutangiza umushinga wo kuranguza amagi. Aguza amafaranga nyirasenge, agura ibikoresho by'ibanze, akodesha aho gukorera, atangira kuranguza amagi ndetse andi akayacuruza detaye. Sanjay yakomeje ubwo bucuruzi utwo akuyemo, agafasha umuryango we kubona icyo kurya ndetse agafasha n'abavandimwe be kubona ibyangombwa bituma baguma mu ishuri. Nyuma y'igihe acuruza amagi no kuyaranguza, yaje kunguka ikindi gitekerezo. Amagi yasigaye ataguzwe akayakoramo umureti, utaguza amagi akaza akagura umureti.
ntabwo yarazi ibintu byo guteka ariko yakomeje kugerageza ubudacogora uburyo nyuma y'ukwezi yari amaze kugera ku rwego rwo gukora umureti mwiza ndetse abakiriya be batangira kwiyongera uko biyongera niko yagendaga amenyana nabo benshi bakaganira bakungurana ibitekerezo Sanjay yatangiye kujya mu nyungu umuryango we ntongera kugira ibibazo by'ibyo kurya ndetse n'abavandimwe bakomeza kwiga nta ngorane abikesheje amagi Sanjay yarakomeje agira igikundero abaza kurya umureti bakamwungura ibitekerezo by'uburyo yatekamo umureti neza kurushaho agenda yongeramo ibirungo bitandukanye umureti si ugukundwa urakundwa kazwa abona amafaranga yishyura nyirasenge ayo yari yaramugurije ndetse abona n'andi mafaranga y'umurengera ashobora no kwizigama agenda atera imbere gahoro gahoro ba bantu bajyaga kugura amagi yo kujya guteka umureti mu ngo zabo byarangiyeho kugura amagi baza kwa Sanjay kugura umureti ukoze nawe yakomeje kubona abakiriya biyongera atangira kunguka ubundi bugenge none hagafata umureti akawuvanga na fromage agashyiramo ibindi birungo birimo garlic paste n'ibindi bitandukanye uko yarushagaho kuburyoshya niko umureti wakomezaga gukundwa mu gace uko umunsi washiraga niko yashakaga gashya yashyira mu bucuruzi bwe yaje rero kunguka ikindi gitekerezo noneho ahimba umureti ariko awuhuza n'umutsima ukoze mu ifarini abyita egg pizza iyi egg pizza rero yaje kuba rurangiza irakundwa bidasanzwe irasakara mu gihugu imuhindurira ubuzima nyuma y'imyaka itanu ahandi yakoreraga kodesha yaje kuhagura icyo gihe yarageze ku rwego rushimishije ku buryo mama we yaramaze gusubiza agatima impembero amaze kubona ko umwana nakora cyane kuruta se Sanjay rero yaje kubwira nyina ko ashaka kwita izina business ye ndetse agashinga company iyo business mu buryo bwemewe we na nyina bunguranye ibitekerezo birangira business bayise egg day iyi ni inkuru mama yakomotsweho business ikomeye cyane imwe mu maresitora akomeye cyane mu bahinde yitwa egg day yazanywe na Sanjay ubu tuvugana iyo business ya egg day imaze imyaka 30 iriho yamufashije kugurira inzu nziza y'akatarabonekanye n'umubyara yafashije abavandimwe be kwiga baraminoza Sanjay nawe yaje gushinga urugo iyo business ifasha umwana we w'umuhungu kubona masters mu bijyanye na business uwo muhungu ni uri gufasha se mu kwagura iyo business ku ruhando mpuzamahanga iyo business imaze kugira amashami 8 aho bagaburira ibihumbi n'ibihumbi by'abantu ubu numwe mu baherwe bakomeye cyane mu bijyanye na restora hariya mu gihugu cy'Ubuhinde egg day ni imwe muri restora za mbere zikomeye cyane mu majyaruguru y'igihugu cy'Ubuhinde iyi restora rero yaturutse mu busa ariko ihinduka ikintu gikomeye cyane isomo rero twakwigiramo ni uko igitonyanga gitobora ibuye atari imbaraga gikoresheje ahubwo ari uguhozaho Sanjay yatangiriye mu busa atangira ari mutoya afite imyaka 14 gusa y'amavuko niyo mpamvu nta kigero runaka cy'imyaka cyo gutangira kibaho imyaka yose waba ufite watangira nta n'igihe nyacyo gutangira kiruta none nta n'igishoro nyacyo cyo gutangiriraho kiruta icyo ufite iyo ushyize ejo icyo wagomba gukora uyu munsi uhita utangira gukora ibitari ngombwa ibitwara nabyize ko iyo wimuye ikintu runaka wagomba gukora none uwo mwanya wakagikozemo uhita uhinduka imfabuzi ugatangira kuwukoramo ibishamikiye ku buyobe bwawe iyo utari gukora icyo wakagombye gukora uhita utangira gukora ibiri mu buyobe uzabicunge neza iyo utari mu mwanya wa nyawe uhita ujya mu mwanya utagakwiriye ko burimo iyo utari gukora ibyo ushaka uhita utangira gukora ibyo utashaka iyo utari gukoresha igihe cyawe neza hari abagira neza bagufasha kugita ayo waba ufite yose rero watangira imyaka yose waba uriho watangira n'igihe cyose waba urimo watangira nta gihe nyacyo uzabona kiruta none aya rero ni amasomo twakwigira ku buzima bwa Sanjay ndetse na egg day cyangwa se egg day yatangiriye ku busa ariko ahinduka umucuruzi w'indashyirwa bya bindi nahereyeho mbabwira ko niba ukunda abana bawe ushaka uko ukora business yawe uhere no kutuntu duto uhera aho uri no ku bantu bawe ba hafi aho kugira ngo wiruke ku kazi
watangirana n'utuntu duto ariko twawe kubera ko numva abana bawe ntabwo bazazungura akazi kawe ntibazaragwa akazi ukora ariko birashoboka ko baragwa business yawe uramo kupfiriye mu kazi boss wawe azagusimbuza undi mukozi imbere y'ukushyingurwa niba umuryango wawe ucumbikiye mu macumbi y'akazi bazahita babirukanamo mbere y'ibindi byose nusoza akazi rero ntugataye ngo wicare urebe televiziyo taha utekereze uburyo watangira business yawe niba ufite akazi menya ko akazi ukora ari umutungo w'undi muntu ariko niba ufite ubucuruzi bwawe ukaba ufite umurimo wawe ibyo rwose n'umutungo wawe ndetse n'abawe